Ku munsi wa mbere w'uruzinduko rw'iminsi ine agirira mu ntara y'Amajyepfo n'iy'Uburengerazuba, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiranye ibiganiro n'abavuga ari kumvikana bo mu ntara y'Amajyepfo, ibiganiro byabereye muri Kaminuza y'u Rwanda Campus ya Huye. Ikibazo cy'uruganda rwa Kinazi rutunganya ifu y'imyumbati rumaze imyaka icumi rutunganya ifu nkeya ugereranyije n'ubushobozi bwarwo ni kimwe mu byafashe umwanya munini muri ibi biganiro. Aho umukuru w'igihugu yagaragaje ko ibyo biri mu bituma abahinzi b'imyumbati batongera umusaruro, icyakora minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome yizeza ko kigiye kuvugutirwa umuti mu maguru mashya. Bakavuga kinazi abaturage badahinga imyumbati ihagije, icyo kibazo kirahari cyo kudahinga ihagije, ariko genda nabavugira bayitwaye mu ruhe ruganda rufite capacity ingana iki. Icyo kibazo cya capacity y'uruganda ndakubwira ko tukiganiriye imyaka 20. Habuze iki? Habuze abantu abayobozi batekereza bashobora kugira ibikorwa bakora? Habuze iki? Uyu kuri from 2012 imyaka igiye kumara ari 10 mu ruganda rwa Kinazi uri kuri capacity 35%. Ariko rukorwa ikibazo gikomeye kirimo ni imashini zaje zitujuje ubuziranenge gusimbuzwa biranga. Ubu byarabazwe ni hafi miliyoni imwe n'ibihumbi 826 n'amafaranga 328 y'amadolari. Tugiye kubikora imashini zigeho. Ariko mubanze mwumve, iyo myaka icumi igeze ikirari gita gusa. Ikindi kibazo umukuru w'igihugu yatinzeho ni icya laboratwari y'ubuvuzi ya Kaminuza y'u Rwanda iri ahitwa Mamba mu karere ka Huye, yubatswe mu myaka 9 ishize ariko ikaba idakoreshwa icyo yubakiwe. Hari labu ikwiriye kuba iri hano ya biotechnology, right? Iri he? Hari mugera hano muri Huye? Irakora uko bikwiye. Uko Perezida wa Repubulika nuko nkuko twabivuze amashami amenshi yagiye agabwa hirya no hino, uyu munsi yo ni nini pe, kandi koko nkuko abambarije babivuze irakoreshwa ku kigero kiri hasi cyane. Uko amashami yaba ari hano akoresha cyane cyane ayo ngaho akenera iyo laboratory, niko yashobora. Ubwo rero mwubatse ikintu kiraho ifite capacity nini, murangije mugira ikibazo cyo gukoresha kubera ko abantu amashami yageze cyane. Hanyuma se amashami n'ubundi ahurira ku giti, iyo agira cyakagira umwe mwananiwe guhuza amashami kuri ku giti cyayo. Iki kibazo kimwe n'icy'uruganda rwa Kinazi, umukuru w'igihugu yagaragaje ko byombi bifitanye isano n'imitekerereze idahwitse ituma n'imikorere iba mibi, avuga ko bitumvikana uburyo abayobozi badaterwa ipfunwe no kutuzuza inshingano zabo. Ibibazo dufite rero kwirwa tuvuga byagenze bityo nitwe birimo, nitwe bikomokamo. Utakemuye ikibazo wowe ubwawe kikurimo cy'imyumvire n'imikorere, ibi bindi byo hanze tuvuga gukemura bizakemuka gute? Byakemuka gute? Niyo ushatse n'abava hanze ngo baze babikemure, baraza bahagera ukabakoresha kwa kundi uteye, kwa kundi uremye kwaguhezemo. Niko Abanyafurika rero baheraho niko tuhera aho twahereye tumaze imyaka ingana. Niho ubonera bebwe bari hano murabizi, murabisoma, murabibona, niho ibihugu bimwe byari ku rwego rumwe n'ibindi bihugu byo muri Afurika ku buryo bw'ubukungu nk'imyaka 40 ishize.
yateye imbere nk'inshuro ijana kuva aho ngaho byari bije. Twebwe twasubiye inyuma ahubwo izindi nshuro. Ibyo murabyumva niho mushaka kuba se niko mushaka kuba ibyo nabyerega icyambere ntitukabeshye cyangwa ngo twibeye nashaka gutera imbere hari icyo bisaba ngomba kugikora byanze bikunze ntabwo gutera imbere bizaza bikakwizanira ariko ikintu cya mbere kikwikuba shemu mu kinyarwanda yani umugayo abantu society abantu abayobozi batagira shemu kuvuga utari kuba ibi nkoze ni iki cyangwa mbikoreye iki cyangwa sinzabyongera mu cyongereza shemu shame is a revolutionary sentiment. Nguvuga ngo iyo ugira shame uhora wisuzuma ndetse hagira ikigutera iryo pfunwe kikakuviramo kuvuga uti sinzongera sinza ibi bintu biragayitse sinzabyongera. Muri rusange abitabiriye ibi biganiro byamaze amasaha ane bijeje umukuru w'igihugu impinduka ndetse bamugezaho ibibazo n'ibyifuzo binyuranye biganisha ku iterambere ry'intara y'amajyepfo n'igihugu muri rusange. Intara y'amajyepfo ituwe n'abaturage basaga miliyoni ebyiri bo mu turere umunani natwo tugizwe n'imirenge ijana n'umwe. Kuri uyu wa gatanu umukuru w'igihugu akaba asoreza uruzinduko agirira muri iyi ntara mu karere ka Nyamagabe mbere yo gukomereza uruzinduko rwe mu ntara y'iburengerazuba. Ivan wayo televiziyo Rwanda. Iyi miryango ivuga ko itunzwe no gusabiriza mu baturage ngo akenshi babimye cyangwa bakabura. Ya nshuti mudukurikiye rero murumva mumaze kumva ibyo ni radio Rwanda yabitangazaga ni reportage y'umunyamakuru wa radio Rwanda atangaza ku by'urwo rugendo nuko izo ngingo ebyiri zavuzwe muri icyo kiganiro arizo nyamukuru ya ndetse n'izindi zose zigenda zizenguruka mwumvise ko avuze ibyerekeranye n'uruganda rwa Kinazi. Uruganda rwa Kinazi rukora ifu y'imyumbati kariya karere kazwi ko kuba rwose ari akarere kahazaga u Rwanda ku byerekeranye n'ifu ifu kagahaza u Rwanda kakohereza ifu i Burundi kakohereza ifu hirya no hino mu baturanyi bacu za Tanzania n'ahandi. Urwo ruganda none mwiyumviye ukuntu Prezida we aruvuze ndetse n'abashinzwe na ministre ngabitsinzi Jean Chrysostome muri wa Minicom mwumvise ko avuga ngo rukora rumaze imyaka cumi n'umwe ngo rukora ku kigero cya 35%. Ngo baguze amamashini agera kuri miliyoni nyinshi yavuze ndumva ari imwe y'amadolari miliyoni imwe ni ukuvuga miliyari y'amanyarwanda ngo baguze amamashini ngo ntiyakora. Perezida yaravuze ati hashize imyaka 20. Ikindi yavuze ni laboratwari ngo noneho iyo yubatswe y'igitangaza i Butare ntiyakora ku kigero ingana nacyo ibura abayikoresha muri make. Ibyo bintu agiye kubariza abayobozi hariya icya mbere ese niho agomba kubibabariza ese bisaba kugira ngo agende abuze imbaga yose yari iri hariya gukora imirimo ajye hariya ayiriranwe ayibaza biriya bibazo no kubaza abayobozi imbere y'iriya mbaga
ese ibyo nibibuze kubona Prezida arabibaza se arayibaza ndi bara abantu bibaza yemu na ari uri kwibaza ari kubyibaza bira bintu ari kubashinja ngo nari uri kubyishinja kuko bose bakora mu ntego mu rwego inyubahiriza amategeko ni ukuvuga ko ni leta Prezida niwe mukuru wa leta bamwita chef d'etat bari abayobozi n'abayobozi ba leta ari kubishinja ni ukuvuga ngo nawe ari kubyishinja kuko ari kubishinja urwo rwego urwego rudakora kandi ayoboye abongera ngo aba banyarwanda cyangwa bari abantu ari kubishinja bagombye niyo bagombye kumubwira bati kutuyoboye ibi bintu bikaba bidakorwa ni ibiki fite umutumirwa uri ku murongo nubwo amashusho yatagaragara ndi mugenzi wanjye Célestin Sebahire umvise ibyo ibivugiye kuri ya ruganda rwa Kinazi we akaba afite ikintu abiziho ruri ya ruganda rukaba ruri iwabo no kuvuga ngo aza makuru yarwo amateka yarwo uburyo biteye kurusha ndibaza ko ari kurusha Prezida Kagame cyangwa no kurusha na Minicom nkibaza ati ese kuki badahamagaza umuyobozi w'uru ruganda ngo aze abari ubisobanura Prezida ikigali yananiye kumutumiza ngo mubaza ati ngwino hano umbwire ibi ngibi data Kagame atabonye umwanya wo kujya ikinazi ntabwo yamutumiza telefone ye ibyo yose arayizi ngo azi Kigali noneho bakorane barebe uburyo urwo ruganda rwakora bisaba ko ajya kubuza abaturage bakariya karere ka Huye kose gukora ngo baze abicaza imbere ye abamarane amasaha ababwira ngo ataka ngo banze gukora ngo ntibakora ngo uruganda ntirukora laboratoire ntikora ibyo bintu ntiyari kubikorera I Kigali aza gutanga umugabo se kugira ngo avuge ngo we ngo nta ruhara bifitemo no ni ufite urwa mbere ni ufite rwa bose ahubwo bari abandi n'abakozi be niyo bashyize ashobora kubashyira ashobora kubakuraho reka turebe niba Celestin umurongo we ukora neza noneho atuganirize kuri kubyura uruganda rukora imyumbati wa Kinazi Celestin Sebahire reka tugusuhuze nzi kuri mu kazi uri mu mirimo mu makarito ariko ndagira ngo ushimire ko wemeye no kuza kudusangiza imibereho y'urwo ruganda waba utumva neza Bwana Rize ndakumva neza nubwo bwa ndagize akabazo numva ntakumva neza ariko nundi ndakumva neza wowe uranyumva Natwe turakumva neza rwose urakoze cyane Urakoze rwose Bwana Rize kuba munyakiriye mfite rwose minota arenga 10 gusa kubera ko ubibona ngo bimaze kuba saa 2 no kugira ngo umwe kandi rwose ni kazi wabishyushye cyane ku buryo rwose ndigobetse kirike pare kuko hari ukuntu nshyira utuntu twutuye kutera mu matwi nkagenda numva nkora kandi nabwiye ufite ntabwo yavuga ngo ntiribikanye rwose ndi kukazi kora akazi rwose akazi kanduze kuzahora tubwira ngo tubwira ngo ngo bikarito rwose ntabwo rwose rwose ntari bikarito nkora akazi kandi akazi kanduze gatuza umuryango wanjye ndetse nigeze gushaka gukora ibiganiro nk'ibisobanuro rwose ko byari bavuze ngo byari bikarito nta bihuriye ko agomba kujya kora hano how to hano afite akazi kiyubashye katari bikarito kandi ibikarito nabyo iyo biteruye nabyo usanga amafaranga abantu bakuramo aruta kure aya bantu bo bari mu Rwanda ndetse bandi na wa minisitiri nabo ndifite bahemba cyo cyose cyo ndagira ngo zambanze ngushimire ko ngushimire ko wemeye nyine kugukira gatatu mu kimwe mfite ariko ndagira unasu no ndumva radio rwo gira ni muhani imana ngo kose cyo kuzaba radio muri imana imana rurema ugiko se imana bigira imana imana uhoraho no hari imana umugenga byose kuko mwiju hari imana mpamagaye rwose ni utakubera ko na sirashyiramo na video kubera ko yemeye ntabwo bitundu tuniyo atemeye kuyekana nyine muri publique ntabwo byemewe ntabwo byemerera ariko numvise nta kuntu
ingingo y'umuganiro ntagira ikintu ngibwaho nubwo nteganye kuza kuri ruganiro byihariye ikiganiro cyihariye rwose mu byerekeranye n'uruganda rwa Kinazi kuko uri hari ukuntu umuntu afite kuvuga ikintu umuntu uri mu ruhengeri uri ibyumba uri icyangugu iwanyu akumva arimo aravuga ibintu bigize ariko kuriya ruganda rwa Kinazi nzi ukuntu rwatanye kuko uri ku irembo uri iwacu inyuma rwose neza neza nzi ukuntu rwatangiye nzi amavu n'amavuko yarwo nzi ukuntu umuntu izina rye nzi ukuntu umuntu kamvuga amagambo abona urabona kigeze kwaduka ibintu mu Rwanda byitwa guha akarere kamwe bagahingamo igihingwa kimwe akarere k'iwacu urabona uzi uko bavuze mu kanya ko n'akarere keramo imyumbati pe rwose y'imyumbati yera nk'urabyuka rwose rwatugeze kuza umushinga witwa peyaje cyangwa se pange kuko bita projet agikorwa igitaramo umushinga wakoze bibiri gutubura ikintu cyitwa ibijumba mu myumba gushaka imbuto zihuye na karere badukoreye ikintu cyitwa imigozi yeraga mu mezi atatu n'igitatu kandi wamara kuwutera umugozi kuzajya gusarura ukagenda ari ukuyora gusa ikintu geraho cyane cyane ibanda ariko marangara niho hari ibintu byitwa ibijumba byiza rwose birimo byiza cyane kandi ibintu bifite isuku rwose umushinga ugerwaho mu karere kacu rero nyina hepfo ruvuga muri za ntongwe za mugina na gashika rwose ari neza n'ahahoze mu gatatu rwose yari yari ejo bundi ku gatanu ejo bundi nibyo watangiye urugendo niho ikintu cyitwa umwumbati ya filimi y'igitaramo yabavuga rwose bavuga ntihaya yabwa yeze abaturage bahinga imyumbati ikera ndirirwa rwose kera tukiri abana cyangwa dunakuze rwose ugahinga icyatsi cy'imyumbati ukibikira imbuto yawe zo mu kuvuga uti hano ngiye kuhahinga ugasarura ugafite imbuto nyine abo muri peyaje bagiye badukoreye ni ukudukorera ubushakashatsi baturanira imbuto bazigeragereza aho ngaho mu mirima yacu aho ngaho aho silotireriye ku buryo umwumbati wakuraga umbati nyine ugendeye ubwo butaka bagenda bagerageza bongera bavanga bakoza imyumbati kuburyo bagera ku mwumbati uhuje neza neza n'ubwo butaka bw'aho ngaho uko bugiye bumeze abahanga mu byerekeye ubuhinzi n'ubworozi n'agoronome ariko hari umuntu icyo gihe kandi bwana Célestin icyo gihe ndumva ibi bintu by'amafumbire imvaruganda byari bitari byaje ari biboneka kamba urugero ubona bigeze gutanga kuri radio cyangwa n'orani watu bigeze gutera ikintu cyitwa intahaga indahaga ni ibintu byari dekike iyo zari kirike zari kirike zirya byose ziraza zirya imyumbati zirya imigozi zirya amaswa zirya zikaza zikogosha urutoki rikarurangira zikagira imbuto zose byose byose bagerageza imiti bagira gute barana pe ndakubwiye haje abashakashatsi ariko zino nzigo bati muri bene hari ikintu cyitwa amavubi arya gusa amagi y'izi ntuza ntiyarya yonyine ntiyarya yonyine ndabyibuka rwose niho hari haruguru rwose nubwo bazanye enesa ikirango cy'amavubi baraza bagishyiraho ngaho ya mavubi yaraje arya amagi ya bya bihore bya bindi bya leta byanzigeze ari zahari ndetse ni kirike ni ibyo bita kirike mu gifaransa ni ibyo bihore bya bindi bihore inzige inzige ni izindi za zahari muri afurika y'amajyaruguru n'ahari n'uburengerazuba nibyo bya sude kirike jone byo mu nzige bya cyatsi kibisi bajya ngo urindahaga kuko byaryaga byose ndakubwiye ntabwo waje n'ibyumba bibiri gusa ayo mavubi yaraje arya ayo magi bya bihore biragenda birarangira noneho na yarapfa ni ukuvuga ko niyo sikire dore abyina umari y'ubuzima niyo cyane ni ukuvuga nta muti bateye mu mibereho ngo byumye ubwo wabyerekeye imvaruganda ku byerekeye n'amafumbire rero amafumbire ntabwo dufite baravuga ngo mu kinyarwanda ngo inkora busa ibagara ibijumba cyangwa se inkora busa ifumbire imyumbati imyumbati uri mu butaka bwawo buhuje na to kuvuga buri imyumbati bize neza ku buryo iza igenewe ubutaka ntabwo ukeneye gushyiramo ifumbire nyinshi cyane rwose ntabwo ukeneye kandi washyiramo ifumbire yawe y'imborera iyi ngiyi bishobora kujya mu rugo kandi ushyiramo
kishiramo ifumbire yavuye ku bundi nyumbati ariko ni ifumbire ifumbire rwose ntabwo yakeneye rwose kandi yari yagasara rwose akwerwa ubujye byakozwe nuko ngaruke niba utarumvira igihe gitoya ubwo inyumbati irera mu karere kacu nagaragara rwose duhazi ubwo mu kanya duhazi igihugu kimwe nuko mu ruhengeri barafite ibirayi bihazi igihugu kimwe nuko ikibungo barafite ibitoki bihazi igihugu iyo ni ibintu byari bigaragara ari politiki y'igihugu iba yakizweho ku buryo bufatika kugira ngo nyine bihaze mu biribwa icyo ni ikintu birashoboka mu kiriya gihugu cyacu noneho rero ntabwo ndi bugere ku byerekezo ntabwo bigeze bite rero ubwo ino efuperi iraje ubwo twari turimo za 89 92 gutyo noneho kimperi iraje mbisi abantu bye byose birahagaze birakunze birangi bashwanyagurutse izana cyo cyakintu cyitwa politika y'ibihingwa y'ihingwa kimwe nonge ni mutse ko ubwegiye wo bavuga kuti ugafata cyari cyakimi batwagiye ngari ya ko urufitanye tayi samba itari nk'esa cyangwa kuti hari hantu wenda hari metro 5 kuri ngaho ngiye guhinga imyumbati hari amashyira utoki hano amashyira kawa hari nzagiye imishyimbo nzagiye umurimo w'amasaka nzagiye ku buryo umuturage ikigega cye cyabaga ari isambu ubyagari kuburyo yera akajya mu tugi kugwa agati gitoki agaza gatera kandi rero muri mwanya nakuri njumba akaza gatera kandi ibishimba gasaru gahunika kya munuza amasaka nuko ndene kintu kibwa none ore bazere ndiyo sabati muhagari amasaka muvaneho ibishimba mwibagirwe yabyo imyumba kimwe semwe bo barayinze koko ariko azere ndo bibi ndo cyambere ya imbuto bavanaga aho gaho muri za Zambia za Uganda hano bazavanye hose zikaza akenshi arizo bigenda gutera buzinduka ibicucu nuko matikazi gakurumba igakurira ibicucu gusa cyangwa akari gisombe uzashobora reka da ibyo ni kiryo cyangwa cyambe bo yaza ni akabi ikaza no kaza bakaza bagatera hose karembo ikabe bigapfa bigikabo bakaza no kaza hitera ya bira tsaka bya vuze ngo imyaka 20 bari batoje mu myaka 20 bahuye ibibazo biteye ubwoba tuzarondora umwaka ku mwaka konza kuri kigero cyariye yavuze buryo kintu numva rwose ndabyibutse numva gikoze bimoza ahantu imyaka 20 abaturage bayimaze ari mu kaga gateye ubwoba noneho wagira imana wahoze arakaruta wenda n'imbuto yizewe wenda bihuje yeze yakwera nibwo yavuze mu kanya ngo umusaruro ukabura umusaruro yindi ukabona ariko rero hagati aho ngaho umuturage mwumva ukuntu abanyarwanda hano bazi ubwenge bazi gutekereza umuturage bageze guhuhuke ati mbatuko ndi abantu bagiye gutangira kugira guta ibintu byo kugira ngo umuntu afate imyumbati asekure mu rugo iwe asekure mu isekuru ayungurure abone ifu yo guteka uwo munsi washyiraho akantu k'akaganda gakora kayibatunganyiriza kakayisya kakabaha ifu nziza noneho atangira afite icyuma gisa ngo gisa imyumbati byose birazi by'ibyuma ayaza abona birakomeye ofure irenga ubusobozi bw'icyuma aritekereza umuturage w'umuturage rwose tutarize ndamuzi navuze izina rye hari ndahaza nanze kuri vuba kuva kare ni umuturage nyine wa muri karere ka Kinazi wacu ku irembo umuturage wanjye uturanye ngewe ngewe Célestin Sebahire uturanye rwose turazi uturanye arangije rero ashaka ku Uganda agashyira ahantu hitwa Mayaya mbere rwose ni ahantu hazwi hari muri kumwe hari kumere Mugina ubu ni mu kari ka Mugina nyine n'ubundi ubungubu ahantu nyine muza handitswe mu kinga niho yagashyize rwose ariko agakomeza nk'akaganda gatoya ariko gafite gutireta nyine kagatirimo n'icyo no kurusha cya kimwe kimwe yarati imyumbati iraza no kutoya ukayabaza no kujya bagatoya umwungu none ageza ngo avumbura n'akandi kantu ko gusifu akaba yayishyira muri ambaraje ukaba wajya gushesha ifu uyu munsi ukazayimana ukwezi cyangwa ukayimana n'inzoro n'ageza ngo washaka n'ubugeni ntoya yanayigurisha noneho asanga ni umushinga ukomeye cyane FPR rero murayizi ukuntu imeze iba yagateye imbona iraza irambwira iti rero uruganda rwawe rwose turagira ngo turwagure duhe amafaranga yacu arambwira ati reka agatekerezo kanjye naba ushaka ibyanyu nimushinga ibyanyu ku ruhande ntabwo nzabakonkiranza rwose nzakora abaturage banjye 10-20 bazaza mushinge ku ruhande mushinge nimurangiza mukuru ibyanyu atoya barimuha bafite amafaranga mu kaganda kerega baragiye rega bamaze gushaka amafaranga batizera bakajyaga miliyoni n'umubare bashyiyemo ndawuzi wari ufite ishuri ry'akajya miliyoni zarebye n'igice yacoyemo n'igice y'abanyarwanda imyaka 10 yari agifite agaciro gatoya ariko urumva ko nabwo yari make igihe batireka dushyiramo amafaranga natwe dushyiramo amafaranga menshi twagura uruganda turushyira aha ngaha
bari mu hatira birangira haje mu bya pression byose byamuyobera agira imbaraga abambura imbaraga bazagushiramo azonaza kwisanga amafaranga bashoyemo yamugize minorite azese yarana asigaye ari jara wayo gusana nta kiri cyo nta ruhara kifite mu byukuri asigaye arerera bigenda bigera abirebera birebera birebera bo barakora birazamuka none ndetegeza ngo baramurega ko ngo arimo kunyiza amafaranga y'urwo ruganda banamufunga tabaga bavuyemo hagataho birakomera barafunzwe birakomera atanga ruswa bandi bamuca ruswa kugira ngo bamufungure kandi bamufungira ibintu bye sito bitangiye ibintu bye bikomeye cyane bamufungaga azize impamvu z'urwo ruganda cyangwa n'izindi yagereje amafaranga ngo yaturutse mu ruganda rwe baje bakize amafaranga yabo wiki birangije ubwo rero niho byabonye bati noneho rero hano reka tubane hari mbaya ya nibwo haje gitegereje gukinga uruganda ikinazi nk'aya mavuna ngo kugira rw'ikinazi ikinazi rero noneho ubuya Perezida Kagame yavuze ngo yavuze hagati bagize muri gatoya kuko disikuru yavuze hariya iwabo mu ruhango bwabisobanuye ko mere yavuze ko ngo uruganda ngo rukora kuri yarasobanuye urabeshye njyewe mfite amakuru y'uko uru ruganda rumaze imyaka rukora munsi ya 33 bukora yavuze ngo rukora buriya rukora munsi ngo biciye munsi ya 50 kuko meya nawe yarabeshye ntabwo uruganda rukora 50 ku ijana reka da ubwo bamaze kurushinga rero baraje koko barazamutse barakoze umwaka wa mbere birakomera bazana hano amafaranga mu bigi kinaziraza ifite ikintu cyitwa rakariti ya myumbati yaho nyine iraza yanga bafata ifu y'ikinazi iba rwose izina ira marike de pose ariko qu'est ce qui s'est passé tena ogeye mu kanya by'uko ya politike yo kutaha abaturage imbuto zihuye na karere karimo byagiye binyuzamo abaturage ba myumbati karumu ntiboneke ntiyerako ntiye cyangwa se kagwa ariko njye musaba nyuma byagiye bitamye amakuru rega abaturage b'ikinazi barimo bari tiraho kubera ko myumbati yabo yose yabembye bikabanabigenze hageze aho n'abaturage batiri ntabyo rero imyumbati yacu ntabwo cyatwe ngo tukeze parabireka ntibongera kuyihinga ariko noneho mu kudahinga barabongera warebe hati noneho uruganda ruzangwaho nubwo mbaje cyacyo nyine cya moteri yavuze mu kanya cya ziriya mashini nacyo ni ikindi kibazo wakwibaza kuki ndabona ikibazo ngo batumije mu mashini ngo zitujure ubuziranenge cyo gihe gikomeye cyane ahubwo bavuze ukuri bati mu Rwanda rwageze aho ngaho buri myumbati kubera ko bari abaturage imbuto zidahuje n'ubutaka bwaho ngaho tanto zabembye tanto zafata imyumbati yaboze tanto yakuze ntibyashora n'ubwo ugasanga byaba ikibazo kubera ko nyine Perezida Kagame yabivuze ati nababuranira abo bahinzi imbuto ntazo babonye zikwiye ntabwo bafashijwe guhinga nawe yabikubwiye akantu ejo ubutu tuba gatandatu uyu munsi ejo ku gatanu nari muvuga n'umuturage wahari ambwira ati rwose yewe rwose ubu ngubu noneho yatubeye twabuze imbuto zo gutera ati ubu ngubu icyambere izo mbuto kujya kuza mu mbuga ni ukuze kuzigwa kujya umuturage uhereye kera avuze ukuntu ajira imyumbati ye akamyugura avuga ati hano nzatemba ibiti njye gutera mu murima kugira ngo ntazajye mbura imbuto akanokasiga agera ahantu agomba buri gihe uko agiye gutera ajya guha imbuto uko buri gihe uko agiye guhinga ikintu gihingwa cyangwa ajya guha imbuto ni ibintu biteye ubwoba rwose ubu twabuze imbuto ejo ko atari wabimbye ari amakuru bajya mfite yambwira ejo ko gatanu ubu twabuze imbuto ubu twabuze imbuto y'imyumbati ntabwo tuzi ukuntu twabigenza ubu ngubu nizo mbi barazimutaza kubera ko barazimpuruta kuvuga ngo imyambi bazivana hanze y'igihugu urabona habuze n'umuntu uzijyana kandi iyo ni ibyawo ndabigeraho kandi kurangira ubwo rero urwo ruganda baraje barushinze uru ruganda rw'ikinazi nzarukora ikiganiro cyihariye kivana imizi nshaka umuntu aracyariho abandi ahazi turavugana unavuze mu kanya byatangiriyeho uko byagenze abantu barimo reka da uruganda rwageze aho ruhagarara burundu ruhagarara ntagihe ubwo bwiza bageze aho ngaho bamenye ibyo yananiye
byageze bajya gushaka ifu y'imyumbati muri Tanzania bakaza bakayishyiramo noneho abantu bamaze kubibona basanga ifu ivuyemo cyangwa imyumbati yavuye muri Tanzania cyangwa ifu ipikete yabo bagasanga siyo barayimenya ati ntabwo ariyo abantu bari igitaramo zabo baze nawe bose bango iyo myumbati byavuye muri Tanzania bazi uko byitwaga ngo niba ari iby'ikindi ndetse ntibyibagiwe bagitaga ibyo nkajya akatamo kibona ko atari ikintu nta rurimi rya Kinazi biragaragara baruhagaritse abakozi babo bakoze imyigaragambyo ibyo ni ibintu nzi abakozi birukanwe gutya gusa baruhagaritse kubera kubura imyumbati kubera kubura promiere matière première kandi nizo defo zirimo izo defo zizo mashini zazo zari zirimo none haza ukiri twara mu gestion urwo ruganda rwashinzwe Kinazi umva ibi ngiye kuvuga nurwa Prezida Kagame mu aperso nufa ngo yaje bya Christian yabo nyine babizwe babijera ibi yaje rero mu kuvuga n'ibintu ko arabizi koko ibyo avuga n'ibyo arabizi kuko nibye icyo kintu cyacu cya Christian Revancher cyazemo nibye koko nibyo ndarabizi koko amakuru yafite neza uniko ntabwo abeshya iyo byo turagiye bavuga bagize y'imbuto arabizi ari neza cyane rwose ntabwo ari ibintu namukubeshye ni ibintu no guhimba ni ibintu azi rero ma ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo no ni ibintu azi ku giti cye wihutse wumva cyangwa umuturage yavuze ati ariko bambwiye ko uwo muntu uko ari umuvandimwe wanyu cyangwa se ntacyari mushozi icyo kibazo arakizi we ku giti cye a personne a fait que Prezida Paul Kagame arabizi icyambere cyo ni iwabo hari hararwa iwabo ni hararwa muri tahoze ari muri tambwe cyangwa ni akarere k'iwabo azi neza nawe n'ubundi ibintu azi rwose ntabwo ibintu akurikirana hafi icyambere cyo niyo byabereye n'ahandi byari kugikunda urabuze uko ikintu cyitwa gukora arasema n'igihe ntazi ariko ibi byo ku byo guta icyihariko ni ibintu nzi ko azi neza kuko ari byo bugana ibyo rwose umuturage wabuze imbuto umuturage ko yabwa abuze imbuto umuturage ko yabwa bahamaye imbuto ntiyere arabizi uko izo mbasi zaba zimeze arabizi kuko nibye kuko rwose kukwirwa ku biro rwose ntabwo twagira ngo tutabona ubwo muturage nabwo amukanye neza hari ikintu ngira ngo dusobanure neza hari ikintu nyango dusobanuye neza mbere y'uko usubira mu kazi mu mirimo yawe bwana Célestin Sebahire udusobanuriye neza yuko urwo ruganda rwari rufitwe n'umuntu wari utuye ako karere k'iwanyu ariyo rutangije ndi yuko mbere y'uko uvuze ko ari FPR yaje gushyiramo amafaranga yayo ibinyuje muri Crystal Ventures mbere y'uko yashyiramo utumvise yuko urwo ruganda rwahazaga u Rwanda urwo ruganda rugifitwe na nyirarwo warushinze ubukire turabizi yuko twebwe amamodoka yagiye kurangura i Kigali yazaga afite n'imifuka ndetse n'amakarito y'ifu ya Kinazi twayitaga ruhango cyangwa se gitaramo iwacu ni mu majyepfo cyangwa se uburengerazuba icyangugu hose twaryaga ifu natwe iwacu twahingaga imyumbati ariko ifu y'iwacu twari twayicitseho twishakira kurya iyo fu ya ruhango ya Kinazi ariko utegiye kure rwose ujya hari urusiri ukavuga mu gihugu Kinazi gusa iyo fu yageze igihe no hanze hano mu bibiri igihe hagera abavuga Kinazi ivanamo ari amafaranga tuvana muri za Kameruni za muri za Togo muri za Congo no Kinazi yaje ifite uburyohe wihariye ifite uburyo ikoze bwihariye bitewe n'iki bitewe n'aho imyumbati yatewe yahinzwe byaje guhinduka kuko hano iwanjye nanjye ndya ubugari buvuye hirya no hino ubungubu usigaye ndya ubuvuye muri Kameruni kubera ko nigeze kugura ibiro bitatu bya Kinazi muri za magazine z'abanyarwanda
bigeje iwanjye byose twara bimenye kuko iyo muri Tanzania swati bakazana imyumbati bakayihere bagira bakayitetera muyo munoza bagashyira tiketi ya Kinazi ariko abaturage bagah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 
bwaragura twari cyo n'ikindi kibazo nacyo no ukareba mu kabyarane iki gihugu kuko kiyobowe n'ikintu gikomeye cyane rwose n'ikintu gikomeye n'umutekerezaho ejo nahoze nganda na bara Silvestre kigaro kwa na Silvestre arimo agaragaza mu byukuri umugabe ukuri wa FPR iki tugenera unda kwemba imariki muri kwesa kiri muri Kongo ariko yo wumvise hagati mitigano kandi tuzafaka n'indigano bindi zakurikira aho tuganira ture byerekeranye n'ubujyono no FPR imo kubera igihugu muri kano kanya urebwe sanga uko ibintu nubwo Silvestre ari minabwo kumva nta tebanywa nawe ariko uwo umwana kwibaza babwo tikoko umuntu uvuga ko ashaka iterambere ry'igihugu araje sanze ahantu hari igihingwa kizwi gisanzwe gihari deja hari imbuto zabyo hari ibintu byose birahari nta kintu kindi nta cyo ko iyo projekti ko dugitarama yari yabi byose yari birangiza bitunganyije nta kintu kindi mu gukora kindi kwari ubuto gukomereza aho gusa ukaza ukavuga uti koko nibyo rwose koko gutereta ibintu bya uruganda nibyo koko kuzamura rukaza koko tujye uprodwiza ikagambi ko tubize ifi hagira ya yano hanze nibyo rwose ariko bishoboka rite noneho ko bya bintu bihinduka business ukajya gukora ikintu muziraza ko muragire muhinzi ikintu cy'ingenzi imbuto zihuye na karere zigiye guterwamo ubwo sarizi wafata freze cyangwa pomme zikorwa hano mubiri zagenda guhinga hano mubiri hano hakonja hano ngira gute ugiye gutera muri Afurika yo kuzamera wafata urutoki mukanya tugira umushinga ni pag ni wakora ubushakashatsi ku myumbati myiza yeraga iwanyu imyumbati kandi yo bamerewe abagoroba bazi kubigenza bikurikirana na rurandere yera ngo tubugundu babigenzaga uribuka ibintu byitwa pinapu mu ruhengero yiwe ari yibuka pinapu mu ruhengero bari yatumye ibirayi bisandara mu Rwanda hose kubera iki byigiweho ngaho izo mbuto zihuje neza naho karere bagendaga uribuka ibintu amavoka zizavuka zakora umuzabibu ubona bakazivira ku bwezi mu Rwanda hose icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane rwose gikomeye kuri bo kandi nuko byari byararangiye nta kindi kintu kiba yagenda gukora gishya bisubiza ko bafatiye imyumbati yari ihari bagakomerezaho bagashyira umushinga bikomerezaho ariko kuki babisemo kubihindura ngo ugeze imbuto hanze tanto ukazivana muri Zambia tanto mu Bugande tanto ahandi haza hariho muza Zimbabwe bagiye gushaka rwose bagenda bashakira noneho byari biteye usanga noneho ibyari ubuhinzi bufitiye umuturage akamaro bihinduka business y'umuntu ugiye kwemporuta nubwo akuvuga kuzana ibintu bivuye hanze leta ikamwishyura akaza kongera akabibyangonaga ni amatuburiro bakabitubura bikaza akagira gute akongera akabicuruza nubwo ukarangura ukaza ugacuruza we afurika birangiriye aho ngaho iyo myumbati yazamera itazamera yazera itahara yazaremba se pasona fe kuko numwe twita no mudafe itafere irangira mpanga y'imufuka yarangije ariko n'umwe mudaferi numva yashishikazwa nuko yavana umusaruro mu byo yashoye numva ariko yafashe yawira yavuga yahita byarangiye mutuwaje biramureba mutuwaje aragura imbata yigure iyo mbuto ayigura agenda yihinge ibintu rese ntabimureba amafaranga yaritse tandiske payers yona bwa mukanya project ko zo gitarama cyangwa pag ko kwitwa twebwe ariko abajwe ku ruganda rwe abajwe n'uko uruganda rwe rutabona ibyo rusya none se ya mata ujya ubona babogorera hariya muri za ruhengeri ya mata ubona babogorera hariya ahantu hose abaturage amazina ngaya ejo bazazajya mu majyaruguru uzumva bazamaza buri gihe
buri gihe rimaze imaze kugira uruganda rw'amata rugize uruganda rw'ikiza ngo nirajya amata ibintu nge ntekereza ko bari abantu ntabwo bafite mutwe wabo ineza y'umuturage kubera ko muri make afite kuza nyine y'umuturage y'umuturage igitekerezo cye arate exploita agira amafaranga y'ikigyajije arangije umuturage birangiye wa muturage arakorera mu kwa twavugana ejo inzara izamushije umuntu kwa nyine guhinga inzara izamushije akabinoga nge ntekereza ko abantu bafite umugambi nge rwose hari ikibazo ngira ngo aho hari ikibazo gikomeye ngira ngo kigenamigambi kuko niba hari uruganda rwa Kinazi rutabona ibyo rusya hakaba hari laboratoire y'Ibutare nini cyane yabuze abayikoramo hakaba hari abantu bezi birayi byinshi bikaboreraho kubera ko badafite uburyo bwo kubibika ndetse no kubi naho babigurisha hakaba hari umuceri weze ngo wabuze ugahenda kurusha uturutse hanze hakaba hari amata atabona isoko ni ikibazo ibibazo bakora nkaho ari baruba bahuhaho ukuvuga imbere ya kurya ikana kuruma ikana kuhaho amemu reba kuri akuntu arimo kwishyira umwanya w'umuturage ariko abaturage ndabumva arimo ritegurira kampanye ye igiye kuza ubundi umusiba rejo niba ari gutegura muri makeya ariko ubu ikibazo arakizi azi ko iyo gahunda yakizweho yo kugira ngo bazane imyumbati itazatuma umuturage azamuka azagira aho aguma azagira ntahera hagato mu kere gato ndetse cyangwa ngo bakaba bafite inzara gatoya akujya akazamo gatoya kandi yumvira musanga banabireba n'andi hose reba ejo bundi bafite ikintu cyitwa ingendo kigali minuza abavara barazamuye abantu barasaze abongi barizamuye barimanuye bafite ukuntu bakinje abanyarwanda bagenda babakina babarumaho bahuhaho barumaho bahuhaho kugira ngo abaturage batabageze ahantu bashobora kwivumba agatege ngo bajye mu muhanda ariko nanone ntibatube bazamuka umuturage muri kara karere ka ntungwe bwa mukanya akarere kose kazamugirona bwa gazantungwe umuturage wawe uramutse umuhaye amahoro agahinga isambu y'uko abyumva akazamuka kitu nk'uko tuyazavuga dema n'abandi bose umuturage yazamuka akagira amafaranga agake urwo ruganda rukuru rukorwa byo rukora umuturage yazamukiraga ukaba wazamuka kugira amafaranga akiri ugacuruza rwo kugira ukagira amafaranga menshi ariko uwo si wo mugado FP njye rwose ndabyemera ntabwo efu peri igamije guteza abanyarwanda imbere ahubwo igamije gutuma bahera hagati aho bakagwingira kagwingira baroyi icyo ushobora kose kugwingira kuko wigeze ujya mu rwanda kuko ejo nabo bavuga imibare ngo twavuye kuri 50% kugira ngo ajye abana bagwingira akabivuga ngo ari meya vurema urumva ramuwatsi urumva tuvuga kiyana tuvuga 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 ngo twavuye kuri 50% kugira ni uko bimeze ni gahunda nikagunda rwose ntabwo ari ingenzi ariko twese tuvuga mbyeruye ni gahunda kugira ngo bakuzamure gato ariko niba uburyo kuzamuka bahagarike ndetse bagomba gusubiza hasi cyane noneho nibarangiza mfite ingero nyinshi cyane z'abantu bagiye batangira ngo birwaneho bazamuke ariko bakabamanura bakabacuza hasi bakabacubya kugira ngo batazamuke rwose hari muri wa mudamu wigeze kuvuga cyangwa uriya mudamu wabwirana ageze kuvuga abwira ibijyanye na beru mugenzi wacu beni avuga ati aba bantu bashobora kuba baje kugira ngo bamare abantu bari mu gihugu cyacu imbere nange nabyemera mvuga ni kamemu nta muntu wavuga ngo gikorera igihugu ngo aza kuri ibyo bintu biba bidashoboka ariko nge nange mbyemera ariko ari gahunda yawe rwose ntabwo bafite gahunda yo kuzamura abaturage no kuzamura abanyarwanda oya bafite gahunda ahubwo yo kubambura ibyabo bakabyikubira bikabazamura gusa ni ukuri kuvuga uti ku kibo nese ko uyu rwanda ni ko rwabo ku kibo tuba rudakora neza niba kiri mu miliyoni ebyiri n'eshatu cyangwa eshanu nta kibazo urumva ko kiri mu miliyoni y'amadorari amadolari si uko amafaranga y'amasuku yakuramo niba akuramo rero ubwo asigaye
Urakoze cyane, urakoze cyane bwana Célestin Sebahire kuri ayo makuru duhaye ku byerekeranye na rya Uganda rw'ifu y'imyumbati ya Kinazi ndetse no muri rusange gahunda y'ubuhinzi bw'imyumbati muri kariya karere. Urakoze cyane, ugira imirimo myiza, reka dukomeze ibiganiro byacu. Urakoze cyane. Shuti muzama twi radio rumuri rero murabyumvise, ubu ni ubuhamya bw'umuntu wabijirukiyemo, wahabyirukiye, uzi wakoranye wakuze kira kibaza kireba, akizi ari mukuru aravuga amazina, akavuga imirenge, akavuga banyiri uruganda warutangiye. Ibyo byose arabizi, imyumbati gahunda yayo yose n'amateka arayazi. Noneho Prezida Kagame akumvikana muri ya video naberetse mu kanya avuga ati uruganda rwa Kinazi nta nubwo rukora kuri 35%, amamashini barayazanye ya miliyoni y'amadolari, amamashini ntiyakora, asanga adakora atariyo. Ati ibyo bintu bishoboka bite?